turakwitabye karamenya gasana hanga kuri buri munsi kuko duhamagaye kugira ngo tugire neza buri munsi ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen amahoro barabimana ni muhumure Imana iradukunda ngaha natwe ni dukomere ku isezerano twagiranye n'Imana Imana iza kudukiza kuri wa gatandatu w'icyumweru cya kane cya Adventi umunsi ugiye gusoza igihe cya Adventi aha niho tugeze nyine tariki 24 ukuboza 2022 dore urwandiko rw'urukundo Imana yatwandikiye Imana idukunda byahebuje Imana ije kudukiza isomo rya mbere niyo mu gitabo cya kabiri cya Samweli umutwe wa karindwi umurongo wa mbere kugeza ku gatanu uwa munani kugeza ku wa cumi na kabiri uwa cumi na kane ndetse n'uwa cumi na gatandatu umwami Dawudi atura mu ngoro ye kandi Uhoraho amuha ihumure amukiza abanzi bose bari bamukikije bukeye umwami abwira umuhanuzi Natani ati dore ntuye mu nzu y'ibiti by'amasederi naho ubushyinguro bw'Imana bukaba mu ihema Natani abwira umwami ati icyo utekereza gukora cyose genda ugikore kuko Uhoraho ari kumwe nawe nuko muri iryo joro ijambo ry'Uhoraho rigera kuri Natani muri aya magambo genda ubwire umugaragu wanjye Dawudi uti dore uko Uhoraho avuze aho niwe uzanyubakira inzu kugira ngo nyituremo ninjye kuvanye mu rwuri inyuma y'amatungo kugira ngo bimutware wa Isiraheli umuryango wanjye nari kumwe nawe aho wajyaga hose ngukiza abanzi bose bari baguhagurukiye izina ryawe nzarigira ikirangirire mbese nk'iry'abandi bakomeye bo ku isi nzagenera Isiraheli umuryango wanjye ahantu nyihashyire ihatura rahayo bwite ntizajegajega ukundi kandi abagome ntibazongera kwibuza uburyo nk'uko byagendaga kera mbese kuva igihe nshyizeho abacamanza ngo bategeke Isiraheli umuryango wanjye kugezana n'ubu naguhaye ihumure ngukiza abanzi bawe bose ndetse uhora kubwiye ko ari we ubwe uzakubakira inzu n'igihe iminsi yawe izaba yarangiye maze ukazaba uri kumwe n'abasokuruza bawe nzakomeza inkomoko yawe inyuma yawe nzimika uzagukomoka ubwawe kandi nkomeza ubwami bwe nzamubera umubyeyi nawe mbere umwana inzu yawe n'ubwami bwawe bizahora imbere ya giteka n'ingoma yawe izakomera iteka ryose iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ya 89 tuzaririmba iteka ryose impuhwe z'Uhoraho nzaririmba iteka ryose impuhwe z'Uhoraho kuva mu gisekuruza kujya mu kindi umunwa wanjye nzawamarisha ubudahemuka bwawe kuko avuze uti impuhwe zashyizweho ubuziraherezo ubudahemuka bwanjye bushinze umuzi mu ijuru nageranye isezerano n'intore yanjye nuko ndahira Dawudi umugaragu wanjye nti inkomoko yawe nyishyizeho ubuziraherezo kandi ntebe yawe y'ubwami nzayikomeza kuva mu gisekuruza kujya mu kindi we azanyiyambaza agira ati uri data uri imana yanjye uru rutare nkesha agakiza nzamukomereza impuhwe zanjye ubuziraherezo kandi iryo sezerano ntirizasubirwaho tuzaririmba iteka ryose impuhwe z'Uhoraho nyagasani Yesu nabane namwe amagambo mu ivanjili ntagatifu ko yanditswe na Luka umutwe wa mbere murongo 67 kugeza ku 79 muri icyo gihe Yohani Batisa amaze kuvuka se Zakariya yuzura Roho Mutagatifu ahanura avuga ati nihasizwe nyagasani Imana y'Isiraheli kuko yasuye umuryango we kandi akawukiza yatugoboreye ububasha budukiza mu nzu ya Dawudi umugaragu we nk'uko abahanuzi be batagatifu bari barabitumenyesheje kuva kera ko azadukiza abanzi bacu akatugotora mu nzara z'abatwanga bose yagiriye impuhwe ababyeyi bacu maze yibuka isezerano rye ritagatifu yandahiro yarahiriye Aburahamu umubyeyi wacu avuga ko namara kutugobotora mu maboko y'abanzi bacu azaduha kumukorera ntacyo twikanga turangwa n'ubuyoboke hamwe n'ubutungane iminsi yose y'ukubaho kwacu nawe rero wakana we uzitwa umuhanuzi w'umusumba byose kuko uzabanziriza nyagasani ngo umutegurire amayira ukamenyesha umuryango we umukiro bazakesha kubabarirwa ibyaha byabo koko Imana yacu igira impuhwe zihebuje ari nazo zatumye zuba rirashe amanuka mu ijuru aje kudusura akabonekera abari batuye mu mwijima no mu gicucu cy'urupfu kugira ngo atuyobore mu nzira y'amahoro iyo ni vanjili ntagatifu iyibukiro rya mbere mu mibukiro y'urumuri Yesu abatirizwa muri Yorodani dusaba inema yo gukomera ku masezerano y'abatisimu ba Kristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe dukomere ku Mana nibwo tuzakomera koko iyo udakomeye mu Mana burya ntago ukomeye ntawushingiye ni nko kwegamira ibyatsi cyangwa kwegamira icupa
ariko twega abakristo twegamiye imana twegamiye kristo ntacyo twaba nguko rero gukomera kuri kristo no gukomera ku masezerano ye nguko kwanga icyaha gukurikira kristo no kumwamamaza ngaho amasezerano y'abatisimu umukristo wese asezerana imbere y'imana kugira ngo kuko arushe kungumwe n'imana uyu munsi rero abakristo bavandimwe tugeze ku munsi urangiza igihe cya diventi ubwo ejo tuzatangira umunsi wa Noheli mbaye bifurije Noheli nziza hagati aho mwese abadukurikira buri munsi Noheli nziza kuri mwese rero amasomo y'uyu munsi aje gutwereka ko nyagasana tabeshya imana yacu ivugisha ukuri imana yacu imvugo niyo ngiro tugerera kuzirikana ku ngingo igira iti gukomera ku isezerano ese mu Kristo muvandimwe isezerano ryawe ujye urikomeraho umuntu mwasezeranye ukora iki kugira ngo hatejo atari wowe ubuhemu buzaturukaho kwasezeranye n'Imana ariko anandi masezerano tugenda dukora hagati yacu kugira ngo kuko turusheho kungumwa n'Imana nyine rero naha uyu munsi kwibaza tugeze ku munsi wa nyuma wa diventi wibaze ngo uko nasezeranye Imana ko njye kwakira Imana kuri Noheli koko ndacyakomeye ku isezerano ibaze nanjye nibaze umusaza aherutse gusakuza mu minsi yashize nuko abwira umwana ati sakwe sakwe undi ati soma ntiwankoraho ariko ndakora ndinde umwana arakomeza arasubiza abonye kimunanira amubwira ati gicyo nuko umusaza aramubwira ati ijambo amen bakristo bavandimwe ijambo nubwo utarikoraho ariko rirakora koko iyo ari ryiza rikora byiza yari ribi nanone rikora ibintu bibi ntiwankoraho ariko ndakora natwe abakristo bavandimwe amasomo y'uyu munsi agiye guhuza ibintu bibiri agiye guhuza isezerano ndetse ahuze n'ijambo aho tuza kureba aho amasezerano ndetse n'ijambo bihurira birumvikana bishobora kugira icyo bipfa iyo amasezerano atagenze neza ariko nanone bifite icyo bipfana iyo amasezerano yagenze neza honorer mes promesses mes engagements kuko baca umugani mu gifaransa ngo la promesse est une dette ngo ikintu cyose wasezeranye burya kiba ari idene ideni rero bakristo bavandimwe no kwitonda ibintu by'amadeni uyu munsi wa nyuma mbere yuko twinjira muri Noheli wishyura amadeni yose ufite cyane cyane uhemutse ku masezerano gyuze urikana uti ni ideni ifite kugira amadeni bakristo bavandimwe ntabwo ari byiza ko twakwinjira muri Noheli tugifite amadeni navugaga amadeni y'ukuntu twabaye abahemu ku masezerano bamwe bagahemuka abandi bakabeshya abandi bagacanga bamanyanga benshi baradutse bakristo bavandimwe gukomera ku isezerano ryacu rero mu gukomera ku isezerano ryacu tujye kuzirikana ingingo ebyiri ziza kudufasha koko kwishyura amadeni dufite mbere yuko twinjira muri Noheli buri wese rero abanza zirikane ko afite ideni ufite ideni rihe niba udafite ideni ry'amafaranga umuvandimwe wasanga umufite ideni ry'urukundo reka turebe uburyo twagishyura muri izi ngingo ebyiri tujye kuzirikana ingingo ya mbere aho isezerano ndetse n'umugisha bihurira ingingo ya kabiri ni ibiranga umuntu mukuru ari nawe nyine mugisha tuza kureba reka duhere ku ngingo ya mbere muri uko gukomera ku masezerano tugerana n'Imana reka duhere ku ngingo ya mbere aho isezerano rihurira n'ijambo aho isezerano rihura n'umugisha isezerano bivuga alliance isezerano biva ku nshinga y'ikilatini ligare bikavuga ngo guhuza alliance kungubumwe berit naho umugisha ni inshinga y'ikilatini ivuga ngo benedicere parle bien dire bien kuvuga neza umugisha rero ni ukuvuga neza ni ijambo ryiza ubwira umuntu kandi nkuko tuza kubireba nta muntu kandi nkuko tuza kubibona turaza kubona ko ari umuntu mukuru ukora isezerano ni n'umuntu mukuru nanone utanga umugisha ngaho isezerano rihurira mbere na mbere n'umugisha imana nk'umuntu mukuru reka tuvuge imana nk'umuntu mukuru iyo ntihemuka ku isezerano kandi iduha umugisha bityo natwe tugakomeza ku masezerano yacu mu kuzirikana aho isezerano rihurira n'umugisha tukanazirikana none ikinyuranyo aho ubuhemu buhurira n'umuvumo birahura nabyo bigasabana mu gihe isezerano n'umugisha bihura bigasabana bigasangira ubuhemu n'umuvumo nabyo birahura bigasangira hari ngo masakamenti abiri kiliziya itagipfa guha abantu babiri ngo ni ugushyingirwa ndetse n'ubusaseridoti kuko amasakramentu se suppose ko abantu bagiye kuyihabwa nyine ari bakuru n'abantu bakuru nyine n'umuntu mukuru ushinga urugo n'umuntu mukuru nyine ukora isezerano aho isezerano rihora n'umugisha turabyumva umunsi mu isomo rya mbere mu gitabo cya kabiri cya Samweli aho umwami Dawudi ajyana ikiganiro n'umuhanuzi Natani
nuko Imana ikabitambukamo messianisme royale. Iri somo rero rikaza rishimangira uburyo Imana ari ndahemuka ku isezerano ryayo, uburyo Imana nubwo hashira imyaka n'imyaniko Imana ntishobora kwibagirwa icyo yasezeranye abantu. Imana yasezeranye abantu kuzagira gute kuzabaho umucunguzi, na nibyo cyane cyane turi gusorezaho kuri iki cyumweru cya nyuma cya Adventi, twibuka ko nyine Imana ibyo yasezeranyije mpaka ibikora. Ku Mana imvugo bingana ingiro, Imana ntiwayikoraho ariko irakora. Rya jambo wa Kristo bavandimwe, Imana imvugo y'Imana nayo ngiro y'Imana. Ibi rero bikatwibutsa Dawudi twamumvise uburyo yiteguraga kubakira Imana inzu y'akataraboneka inzu nziza, ariko Imana ikaza guhindura imigambi ye ikamwereka ko atari uzubakira Imana agakora Imana izamwubakira inzu ikomeye. Harababyumva ko ari inzu ikaze cyane, inzu y'amatafari, inzu ya etaje, inzu ikaze cyane, ariko inzu Imana izubaka ni umwana wayo izahereza abantu. Ngiyo inzu ikomeye cyane Imana igiye kubakira Dawudi, bityo mu nzu nyine akazavuka umwami, umwami Yesu Kristo, messianisme royale. Iki Imana yasezeranyije, Imana yasezeranyije abantu ko izabaho umucunguzi akazavuka mu nzu ya Dawudi, nuko ubwami bwe bukazakomera nyine. Nguko abakristo bavandimwe, twebwe ubwacu ntacyo twabona duhereza Imana, ahubwo twebwe icyacu ni ugutega amaboko Imana ikadushyiriraho. Na niyo mpamvu Imana nani yidukomeza mu masezerano yose tugomba kugirana, kuko nani yo koko ifata iya mbere gusezerana natwe no gufata iya mbere kubahiriza amasezerano yayo. Ngiri rero rya sezerano rigiye guhura n'umugisha nkuko tubyumvise muri ivanjili ya none. Ubwo na Zakariya nawe amaze kugobodoka ururimi, umunwa urafungutse, atangira akora iki? Atangira asingiza Imana, kubumbura umunwa ugatangira ku gisingizo. Iki gisingizo cya Zakariya twumvise muri ivanjili, hari n'ibindi bitatu tuzumva cyane cyane mu gihe cya Noheli. Hari icyo bita nuko dimitisi, igisingizo cya Simeoni bazanye umwana mu ngoro. Hari igisingizo bita Magnificat, igisingizo cya Bikira Mariya ari kwa Elizabeti, ndetse n'iki gisingizo cya Zakariya amaze kumbura umunwa we agatangira agasingiza Imana, bakita Benedictus, ya benedisiyo twabonye haruguru, umugisha, benedicere, kuvuga neza. Zakariya rero kabumbura umunwa we asingiza Imana, avuga neza Imana, atangaza ibintu bikomeye cyane Imana yakoze, atangaza uburyo Imana yakomeye ku masezerano yayo, kugeza nubwo nyine igiye gutwohereza umucunguzi. Ubwo buhanuzi bwa Zakariya koko bukaza none bushimangira isomo rya mbere, ku Imana ari ndahemuka ku isezerano ryayo, ku Imana ari mutabeshya, ku Imana ari ndahemuka koko. Ngaho ho isezerano koko rihura n'umugisha, kubera ku Imana ari umuntu mukuru. Na none ibyivuga ibi bihagazeho kandi kuko ikabikora ikabishyira mu bikorwa, umugisha w'Imana tukawakira natwe igihe tuvuga neza, tugasohoza neza ubutumwa bwacu neza, cyane cyane imvugo yacu natwe ikabingiro, icyo gihe natwe umugisha ubuturuka mu kanwa kacu. Ikindi kandi kinyuranye koko, iyo bitabaye umugisha, iyo utakomeye ku isezerano, noneho bwa buhemu buhura n'umuvumo bikaza kurangira bibaye urupfu. Aho ko ubuzima bikaza kurangira koko bibaye iki? Bibaye umuvumo, bibaye urupfu. Kubera iki? Ubuhemu, ubugome, imvugo mbi. Aha tukaza kuzirikana ko ijambo ribi nyine ari umuvumo ririca, ijambo ribi ni imfura ya Sekibi, naho ijambo ryiza ngo ni murumuna w'Imana, ijambo rikiza, ijambo rihumuriza, nk'uko Imana nayo ihumuriza umwami Dawudi imutumyeho Natani. Humura rwose, ninjye uzakubakira inzu. Ngiryo ihumure ry'Imana, Imana ikaduhereza ihumure mu ijambo ryayo rya buri munsi. Ijambo ribi bingana umuvumo, ijambo ribi ringana uburozi. Umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umugabo ngo bagiye kumufunga ngo bamuzize iki? Ngo bamuzize ko ari umurozi. None ngo amugije muri prizo ngo aratangira araburana, yerekana uburyo bwose ataroga. Nuko ngo arababwira ati, cyo bikora njye ntabwo njye ndoga pe, ahubwo cyo akora icyo niziho nanjye. Iyo ngo umuntu nabi icyo mvuze gihita kiba, iyo mubwiye ngo akaboko karagahinamirana kabyuka kahinamiranye, iyo mubwiye ngo uragahengama izuru ribyuka ryahengamye, iyo mubwiye ngo urakagenda uko waje byose bihita biba uko nguko. Nuko rero abantu bagatangira bambeshya ngo njye ndaroga rwose, nta kirozi ngiri iwanjye, habe n'igipfusha cy'uburozi ntacyo ngiri iwanjye, nta kintu busa ngiri iwanjye cy'uburozi, ni ukuri ntabwo njye ndoga, ntabwo njye ndoga. Nuko abantu babyumvise nyine uburyo umusaza akoresha imvugo, imvugo ikaza guhinduka nyine ijambo rigahinduka uburozi. Nuko amukubita nk'inkoni nka cumi gusa, baramubwira bati, ntuzasubire kuvuga nabi, ujye uvuga neza kugira ngo ubwiye neza koko nawe agire amahoro. Aho wabwiraga umuntu nabi noneho ujye uhavuga neza kugira ngo noneho icyoro umwifurije noneho kimubeho. No kwa musaza acika perizo gutyo, baramurekura aragenda. Kubera iki? Yihanye, yavuze ko noneho agiye kujya avuga neza. Nk'uko abakristo bavandimwe, ijambo ribi burya ni uburozi bubi cyane. Abahanga mu kuvura uburozi bemeza ko ijambo ribi ryo ryabananiye kuvura.
uyu munsi rero no gukoma ku masezerano umenye ngo umuntu wawe naho hasohoka ibisigizo bya Zakariya cyangwa hasohoka umuvumo ibaze nanjye nibaze ijambo ryiza ni murumuna w'Imana ijambo ribi ni imfura ya sekibi hitamo rero niba uzajya uvuga neza cyangwa niba uzajya uvuga nabi njye nahitamo gukurikira Zakariya ubumbura umuntu wawe koko ukawusiza amagambo y'Imana ukavuga Imana aho kuvuga amahomvu akavuga ya mugabo ati ugezwe n'amagambo ntakangerere mu rugo nawe rero ugira ngo n'amagambo meza ashimisha umuvandimwe aho muriza umuvandimwe nicyo amasomo ari gutubwira uyu munsi nyuma kumvaho isezerano ndetse n'umugisha aho bihurira reka turebe ingingo ya kabiri yitwa ibiranga umuntu mukuru birumvikana ndibiranga umwana twanabivuze haruguru umuntu mukuru arango no gutabeshya arango no kuvugisha ukuri arango no kudahemuka aho no ruhande rwiza nyine naho ku ruhande rubi umwana nyine arango no gutukana muzabicunge aratukana akabeshya arahemuka araryarya ntago ni kuvuga umwana mu myaka ahubwo ni kuvuga nyine uwo nguwo wishora muri ubwo buhemu akagenda canga abantu ababeshya ibinyoma waracyara umwana uwo ntasezerano nyine yakora uwo nguwo nyine nta mugisha yatanga akamvuga kinyarwanda igira iti nta mwana ushya aravoma bishatse kutubwira ngo umuntu mukuru ni utanga umugisha umuntu mukuru ni ukora isezerano nta mwana ukora isezerano nta mwana ushya ahubwo nyine aravoma akora utuntu nyine tworoheje kwatuni nyine ashobora kugenda nacanga amabeshya naho ubundi umuntu mukuru nyine arasezerana kandi agakora iki agatanga n'umugisha nta mwana utanga umugisha nta mwana ukora isezerano iryo tegeko arifashe umubyeyi niba uko kuri umubyeyi kizakuranga nuko nyine uzabukomeye ku masezerano ufitanye n'uwo mwashakanye umasezerano ufitanye n'Imana niba utayakomeraho aho ngaho nyine uracyara umwana uri umuhemu uri umubeshyi uri indyarya n'ibindi byinshi cyane ariko umenye ko iyo nzira ikurura nyine umuvumo iyo nzira ikurura nyine ubuhemu iyo nzira ikurura ababihemu n'umuvumo ese mu Kristo muvandimwe koko mubyeyi wakwishimira ko umuvumo wawe iwawe nawe reka rero umuvumo maze uharanire ijambo ryiza murumuna w'Imana nyine maze iwawe nawe uvuga amagambo meza y'umugisha uterura ibisingizo uvuge koko usenge umuntu wawe koko havi ibisingizo nawe nka Zakariya umuntu mukuru nyine agomba kwa mukuru agatanga umugisha w'Imana ndifuza gusoreza ku mwitozo dukora umwitozo w'umuntu mukuru ndetse n'umwana bityo nawe uze kureba aho uhagaze niba uri mukuru cyangwa niba uri umwana nusanga uri umwana byo gutanga umugisha ubyihorere byo gukora amasezerano ubyihorere nusanga uri mukuru tie ateza engagement komera ku masezerano yawe kandi koko ukomeze uvuge neza kandi ivugo yawe koko ibiki ibe igikorwa cyiza umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika ngo umuyobozi w'igihugu ngo yari ari hafi kurangiza manda muri icyo gihe nyine haza kuza undi mukandida nawe itegura kwiyamamaza kugira ngo azasimbure uwo nguwo nawe ajya ku buyobozi nuko ngo uwo mukandida wundi nawe ashaka kujya ku buyobozi ngo aratangiye akajya yiyamamaza ahageze koko yiyamamaza avuga ibigwi bye avuga uburyo koko azitwara imbere y'abaturage akabitaho akabagira neza yakabaha ibintu koko faveri nyinshi cyane nuko aratangira aho agiye kwiyamamaza mu karere kamwe ati ubu ngo abaturage b'iki gihugu bose nta nyota izongera kubica nta n'inzara izongera kubica ngo bizagenda gute rero ningera ku butegetsi nk'umukuru w'igihugu nzafata imiyoboro amatiyo nyavane kuri burarirwa ngende nyagereza buri muturage mu nzu ye bityo ntazongera kugira inyota y'inzoga azabaho neza nyine mu mudendezo nta nyota afite ikindi kandi nzubaka ibigega by'ibiryo ndetse buri wese azafite telefoni igezweho ku buryo azajya chatinga icyo ashatse cyose agakibona ibyo byose ashatse kurya akabirya yashaka kurya inyama agahita zirya yashaka kurya ifiriti urukarango ruhumura neza agahita rubona kuri iyo telefone nyine nziza buri wese azafite buri muturage birumvikana abaturage bamuhaye amashyi akomeye cyane ariko arakomeza ati ndetse muri icyo gihe cyanjye nta n'umuzongera kujya kwa muganga hanagize ugira ibyago akarwara iwe hazaba hari ivuriro kubwo ingoma yanjye ntawe uzahangayika no stress nuko abaturage bamuha amashyi akomeye cyane urumva bamwe bagiye kubuvakira ivuriro iwawe kuri foto ivuriro iriwa mubyeyi kuri foto nawe burarirwa iri iwawe mu rugo rwawe ikaba riri mu nzu yawe ninize kuvuga mu nda yawe kuri iyo foto uburyo yabimeze urugo rwawe mubyeyi warangiza ugatanga amashyi mubyeyi nkuri foto y'ivuriro riri iwawe iwako koko agahora ivuriro koko warangiza ukamuhereza amashyi nuko abaturage bose bamuha amashyi yabindi by'uko nyine ba rubanda la masse n'a pas de raison komeza nawe utekereze kuri ayo mavuriro agiye kuza iwawe ndetse no kuri iyo burarirwa urwengero giye kwimukira iwawe maze nawe urebe ukuntu utora umuperezida akubera umuperezida umuyobozi umuperezida wa kabiri noneho ngo wari uriho nuko mu kwiyamamaza none ajya gusura abaturage
nuko aravuga ati ni hakorwa imihanda mihanda ya kaburimbo nuko bukiye mu gitondo bahita baratangira barayikora ku buryo bwihuse nuko arongera ati imfungwa zose nizifungurwe ako kanya muri gereza nta nimwe yarayemo bahita barabafungura bose buri mwana uvutse wese agomba kugira konte ye ndetse n'abasaza bakajya bahembwa buri kwezi bagahembwa amafaranga atubutse ibyo bwakiye mu gitondo bihita bikorwa nuko kindi ngo uwo muyobozi yavuze yaravuze ati buri wese buri muturage wanjye agomba kugira idini asengeramo twese buri wese agasenga tugasenga imana kujya ngo kw'igihugu kizagende neza bwakiye mu gitondo buri wese afite idini ari gusengeramo buri wese afite aho ari kubarizwa umuyobozi n'uwitegura ku umuyobozi ba Kristo wa Kristo bavandimwe ese muri aba bombi uwo bazatora ninde ari uyu mukandida ari uyu muyobozi uburiho ninde bazatora ese muri aba dukurikije uko tumaze kubumva uvugisha ukuri ninde n'uyu mukandida uriya uzubakira abantu imiyoboro y'inzoga ba Kristo bavandimwe iyo hagahinduka kabare nyine kuri iyo foto iyo hahindutse kabare cyangwa iyo hahindutse ivuriro mubyeyi urumva icyo kibazo koko iyo hagahinduka ivuriro bishatse kuba nyine ku buri munsi uzajya urwara nyine ukikoramo imiti ugatungwa n'imiti ugatungwa n'ibinini mbega abayobozi baraha nawe ugahita ushyira akatoki hejuru ati ijwi ryanjye ndariguhaye turabona ko uyu kanyota afite projet izo bita mu gifaransa projet irrealizable afite imishinga koko yo mu kirere bishoboke ko itazagerwaho ariko turumva umuprezida we kubera ko hari afite ububasha afite ijambo icyo avuga cyose uke mu gitondo bagikoze aravuga ibintu bikaba arayo tugasuzuma ko muri abakandida babiri harimo umubeshyi nyine ibyo avuze nyine ntibikorwa ariko hakabamo nyine umunyakuri kuko ibyo avuga nyine bihita bikorwa abaturage bahita babyumva bagahita banabibona nguko abakristo bavandimwe uko prezida umuyobozi umuntu mukuru ashobora kwica cyangwa agakiza nguko ko ababyeyi bamwe bica abana babo kandi bakanabakiza nguko umuntu umwe ashobora gutanga urupfu agatanga umuvumo agatanga uburozi uwo nyine bamwita umubeshyi bamwita umwana umuhemu indyarya bene ngo nyine yaba ari umubisha ngo wa mwana nyine utukana ngo wa mwana mu kanwa cyasoka nyine umuvumo ibintu nyine bitazigera bikorwa kuko nyine ya mishinga nyine y'abana nizanzo zisabana nyine arota afite ifaranga byinshi yajya kubyuka mu gitondo akabishaka akabibura kubera iki nabaye muri bakanyota nabaye bihemu naho perezida mwiza umuyobozi mwiza umubyeyi mwiza avuga neza akora neza kandi ibyo avuze byose biraba umuyobozi rero uyobora abantu ku mana akavuga ati tujye ku mana tujye gusenga buri muturage koko afite ahantu abarizwa senga mbega abayobozi beza twazagera heza koko nkuko kuyobora abantu ku mana koko muyobozi tekereza uburyo ubeshya abantu la demagogie vraiment ugashyira abantu ngo bagutore ariko uri kubabeshya nawe na ko ibyo uvuga bitazashoboka mukristo muvandimwe urugero dufite n'imana ivuga ibyo uvuze kandi bikaba gukomera ku isezerano ryayo zakariya twabumvise uburyo avuga koko nawe n'umuhamya w'ibyo imana yakoze guhera kuri aburahamu imana ikomeza isezerano ryayo kugera kuri dawudi n'abandi benshi cyane bagiye bagororokera imana tukagenda twemye koko kuko twubahiriza amasezerano y'imana kuko turi kuvuga neza nawe mukristo niba koko uri umuntu mukuru niba koko wumva uri umubyeyi gorora imvugo yawe vuga neza kora neza kuko ni umugisha nyine nibyo bizagufasha koko kuyobora neza bushinzwe gukomera ku isezerano ufite yamvugo y'ikinyarwanda igira iti kora ndebe iruta vuga numve baho ndebe ikabanziza byose amen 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 bifurije imyiteguro myiza ya noheli kandi mwese imana ibaho umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu amen padiri masumbuko na disilasi wa diyosezi ya cyangugu